était vraiment ultra rapide et kenshi ho ku nkuru zihariye zaranze ubuzima bwa perezida habyarimana n'umugore we agatha kanziga habyarimana buri gihe hagarukwa ku nkuru y'uburyo iyi couple yari yarabyaye abana bagera ku munani kandi bavutse mu gihe cy'imyaka cumi n'ibiri yabo ya mbere bamaze kubana mu nkuru tugiye kugarukaho uyu munsi bitandukanye n'izindi nshuro ntabwo tuvuga kuri habyarimana n'umugore we kanziga ahubwo tugiye kuvuga ko aba bana umunani ba habyarimana ese ni bantu ki? ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuha kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zicimpuha. juvenali habyarimana na Agata kanziga bashakanye tariki ya cumi na karindwi z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatatu ubwo habyarimana yari afite imyaka makumyabiri n'itanu naho agatha kanziga we yari afite imyaka makumyabiri uyu muryango wari ugitangira nawe wari wihariye ukwawo kuko habyarimana ari umwe mu basirikare ba mbere u rwanda rwari rutunze ubwo rero uru rugo rwe ntirwasabaga umunyu hakurikijwe uburyo umusirikare yari abayeho mu rwanda rwa nyuma y'ubwigenge mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu uyu muryango rero ntiwatinze kugira abana kuko washyize amezi icyenda gusa babanye hari ku itariki ya cumi na kabiri z'ukwezi kwa gicurasi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kane nibwo havutse umwana wabo w'imfura jean Pierre habyarimana jean Pierre habyarimana nk'imfura ya perezida ni umwana wakoze nk'abandi bana bo mu myaka ye yiga amashuri abanza ndetse n'ayisumbuye anakomereza mu bufaransa kwigayo umwe mu basore banganaga wabanye ndetse waniganye na jean Pierre habyarimana umuzi neza kuko si umubyara nawe yari inshuti ya habyarimana yitwa emeka tabarwa yibwa uko jean pire yari ateye emeka tabarwa aganira na andiwelezi wanditse igitabo sitepu dini blad yaragize ati mu gihe twari mu mashuri yisumbuye yari umwana mwiza w'ibicisha bugufi mu minsi isanzwe twabaga mu bigo twigamo maze muri wikendi tugasubira mu rugo yicishaga bugufi ndetse yewe wabonaga adashaka kumenyekana no gufatwa byihariye nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye jean Pierre habyarimana yerekeje ipari mu bufaransa kwigayo aho rero niho yatangiye guhinduka kuko yarageze kure y'ababyeyi be aho yashoboraga kuba ubuzima bwo kuba hari umuntu wigenga kandi icyo gihe ari umusore ugeze mu myaka makumyabiri icyo gihe ambasaderi w'u rwanda mu bufaransa yahawe inshingano zihariye zo kumureberera ariko nawe hari ibyo atari gutinyuka kumubaza ni icyo gihe jean Pierre habyarimana yatangiye kunywa inzoga nyinshi kandi kenshi ndetse ubwo niko nk'umwana w'umunyamafaranga wayahoranaga nk'umwana wa perezida yahoranaga n'abagore iruhande rwaho yacaga hose mu buhamya bwa emeka atabarwa yanavuze ko uyu musore yigeze kugira n'abakunzi b'abakobwa b'abatutsi kazi ngo areke igitutu cya nyina n'abandi bo mu muryango cyatumye abareka jean Pierre habyarimana ari mu bufaransa yanabonye umwanya wihariye wo kumenyana byimbitse na christophe mitera umuhungu wa perezida w'ubufaransa francois mitera aho bombi batangiye gukora za business z'ubucuruzi zitandukanye aho bakoranye bya hafi n'abandi bakire bavaga imihanda yose y'isi by'umwihariko abo muri afurika y'uburengerazuba kuko ubufaransa bwari buhafite ijambo n'imbaraga kuri iyi ngingo y'ubushuti n'ubucuruzi bw'abahungu ba perezida habyarimana na perezida miteha inyandiko nyinshi ndetse n'abashakashatsi benshi bagaragaje ko aba basore bombi bakeshaga ubushuti bwabo bwa bwabase maze bakorana bizinesi mu buryo bwihariye yamenyekanye cyane yanagarutsweho n'iyo gucuruza ibiyobyabwenge byahingwaga mu ishyamba rya nyungwe ikinyamakuru di ikaramu cyo mu bwongereza cyabigarutseho mu kwezi kwa 12 wa 1989 icyo cyagaragaje ko ubu ubucuruzi bw'iyobya bwenge jean Pierre yahufatanyaga n'abandi ba hafi bo mu miryango y'ababyeyi by'umwiharika bari bafite icyo bapfanana nyina agata kanziga ndetse ngo n'abategetsi b'inzego z'ibanze ni kuvuga baburugumesitiri ba za baburugu ba komini nabo bakoraga ibishoboka byose bakarinda izo bizinesi n'abazikora icyo e kinyamakuru cyagaragaje ko rwanda rwari rwarahindutse igihugu gihingwa rumogi kandi rukajyanwa gucuruzwa mu mahanga mu buryo bwa magendo maze amafaranga aruvuyemo akinjira mu mifuka y'umuryango wa habyarimana ndetse n'akazo jean pierre habyarimana maze kugaruka mu rwanda kugira ngo agabanye kuba mu buzima bw'iraha gusa nibwo yahawe kuyobora hoteli ya yase nshyashya yari maze kubakwa ku aho yari na nyina wabo wari muri umunawa nyina agata kanzu gahabyarimana ndetse kandi yanahawe kuyobora akabyiniro kari gakomeye muri ga kigali kitwaga na kigali nayitsi wasangaga karimo abanyapolitiki n'abasirikare b'abanyamahanga n'abafaransa ndetse abacuruzi indaya zihenze n'ibindi mu gihe yari mu bufaransa jean Pierre habyarimana yahuye n'umukobwa kazi uyu mukobwa yavukaga mu muryango w'umwami heli Selassie wabaye wa nyuma wategetse etiyopiya jean Pierre habyarimana yakunzuye umwana w'umukobwa ndetse rwose bombi bemeranya ku bana ariko nyina gatakanze kanzi garabyanga kuko umwana w'umukobwa w'umunye unanutse kazi yari nk'umututsi kazi wo mu rwanda mu maso ya gata Kanziga ntaho bari bataniye icyo rero ku mugore wangaga abatutsi bidasanzwe ngo ni ikintu atari kwemerera umuhungu we umuryango wa habyarimana abanza uyu mukobwa jean Pierre yari yarakunze mu myitiyopi y'akazi ahubwo umukino wa politiki na bizinesi no kugumya kugwiza imbaraga uyu jean Pierre habyarimana yashakanye na bernadette wamariya umukobwa w'umucuruzi w’umuhutu wavukaga ibyumba nta wundi ni kabuga felicien mu myaka cyenda jean pier habyarimana ari kumwe n'abandi basore nka kajuga roberi ndetse na janvier murenzi n'abandi batandukanye ari mu bagize uruhare kugira ngo haremwo umutwe w'urubyiruko rwa mrnde nyuma rwaje kwitwa interahamwe gusa jean-pierr habyarimana ni umuntu utaragaragaye muri politiki y'u rwanda ku giti cye ngo uvuge ko yakoze iki cyangwa se kiriya ahubwo buri gihe no mu byemezo yagiye afata yagiye abangamirwa na nyina washakaga kumurema uko wabishaka ndetse mu mu gihe se yapfaga ndetse na nyina agakomeza kugenzura ibintu byose uyu jean pierre habyarimana ntiyari mu rwanda kuko yari yarasubiye kwiga mu bufaransa ndetse igihe nyina gata yageraga mu bufaransa ku itariki ya 13 mata mu mwaka mwina chenda mwina chenda mwina chenda mwina chenda na kane atwawe n'ingabo z'ubufaransa muri operation amarlis uyu jean pierre yari kumwe n'abavandimwe be baje kwakira nyina ku kibuga cy'indege ipari jean Pierre habyarimana yapfuye mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo icyenda na karindwi nyuma yo kuvuka kwa jean Pierre habyarimana ntabwo umuryango habyarimana na agata kanziga watinze kumukurikiza kuko umwana wabo wa kabiri w'umukobwa yavutse tariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo itandatu na gatanu ubwo musaza we yamurushaga umwaka umwe n'amezi atanu uyu mwana w'umukobwa niwe witwe jean habyarimana jean habyarimana nawe yakuze nk'abandi bana bo mu bihebye ndetse araniga gusa we yamenyekanye byihariye ku nkuru y'urukundo rwe n'umusore w'umututsi bakundanye bidasanzwe kugeza n'aho uyu musore amutereye inda Jeanne habyarimana agiterwa inda n'uyu musore w'umututsi byabaye nk’ishyano ryari riguye mu rugo rwa habyarimana kandi rwose urwango rwa agatakanze ga ku batutsi ntirware gutuma yakira umukwe w'umututsi bikimenyekana ko Jeanne habyarimana yari atwite byihuse aba bana bombi bakundanaga bahise batandukanywa bwangu ndetse jean habyarimana yoherezwa ipariko bya rirayo mu gihe yari mu bufaransa nibwo noneho muri diri yakozwe na joseph nziyorera wari minisitiri w'imirimo ya leta yumvishije umuryango wa perezida habyarimana ko jean yashyingirwa na alphonse ntiriva mu nda wavukaga muri komine mukingo muri perezida ya ruhengeri uyu yari umuhutu wuzuye utavangiye nk'uko agatakanziga yabyifuzaga ndetse akaba yari anafite se w'umukire bitangaje witwaga gaspar munyampeta kandi uyu musore alphonse ntiriva mu nda yayoboraga ishami ibikorwa byo kubaka imihanda n'ibiraro muri minisiteri y'imirimo ya leta iko byaenzkoko ntiia undalos ashakana na an haaaa uburo ababombi rwanda atwawe n'ingabo z'abafaransa ababombi an na alfonse bajyanye nawe basiga mu rwanda batutsi batsembwa nubu bamwe mu babakurikiranyi bavuga ko bombi bashobora kuba batuye mu gihugu e jean claude n habyarimana uwavutse tariki ya makumyabiri na gatatu werurwe mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo itandatu na karindwi uyu jean claude yakundaga ubuvanganzo n'ubuhanzi bitangaje ngo ku buryo yakundaga ibijyanye n'imivugo cyane ariko afite imyaka makumyabiri n'ibiri y'amavuko mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo inani n'icyenda jean claude habyarimana yagize impanuka ikomeye mu mujyi wa kigali yamuteye ibibazo by'ihungabana ndetse n'agahinda gakabije haziramo n'ibikomere ku mubiri uyu jean claude nawe mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo cyenda na kane ubwo se yapfaga nawe ntiyari mu rwanda kuko yigaga muri canada uyu rero nawe yari kumwe na mukuru we jean Pierre ku kibuga cy'indege ipari yagiye kwakiranira n'abantu bari bavanye mu rwanda uyu jean claude Desire yapfuye mu mwaka ibihumbi bibiri na karindwi nyuma ya claude havutse umwana wa kane w'umukobwa ni marie rose habyarimana uyu yavutse tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'umunani uyu marie rose abize muri lisee Dame dosito hari abavuga ko biganye nawe uyu mariye rose habyarimana mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo icyenda na kane ubwo se yapfaga nawe wiyigaga mu gihugu cya canada nibwo rero nawe yafashe indege yerekeza mu bufaransa aho yahuriye na basaza be bose bafatanya kwakiranyi na gatakanziga wari uvuye mu rwanda abandi bana babiri bakurikiyeho nyuma y'aba bane ni abahungu barimo witwa leo habyarimana wavutse tariki ya makumyabiri mata mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo irindwi uyu leo habyarimana nawe yamenyekanye cyane biruseho ubwo yateraga ikirenge mu cyamukuru we Jean Pierre Habyarimana agashaka umukobwa wa kabiri mu rugo rw'umuherwe kabuga Felicien witwa Françoise Mukanziza ugushakana kwa abantu ngo byari bibaye ku nshuro ya kabiri nimwe mu mashusha hambaye y'uburyo umuryango wa Habyarimana ndetse no wakabuga yari ibanye abahungu babiri ba gushaka abakobwa babiri ba kabuga Felicien byabaye kimenyetso nta guka cyo n'ubufatanye hagati y'iyi miryango ndetse kenshi binasobanura impamvu abakoranye bya hafi mu gutegura genocide yakorewe abatutsi ndetse nubwo habyarimana yari yarapfuye kabuga kabugafilisiani na gat kanziga bakomeje gufatanya mu gutsemba abatutsi ndetse naho ingabo za rp inkotanyi zihagarikiye jenoside zikanabohora rwanda agata kanziga nakabugafilisiyani bakomeje gukora ibishoboka byose batera inkunga bagerageje bose kurwanya leta y'u rwanda rwanda rero uyu wabaye mu mu gihe se yapfaga icyo yigaga na gatatu waaye mukwe wbuga aaa yaa mirongo aa na kane yajyanye n'abavandimwe be kwakiranya na waruje mu bufaransa umwana wa gatandatu mu rugo rwa perezida habyarimana ni umuhungu witwa Bertara habyarimana wavutse tariki ya makumyabiri n'icyenda z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi na kabiri uyu nguyu yihariye kwe kuko perezida Kayibanda gregoire ubwo ari we wamubereye se wa batisimu uyu nawe yarahuje na mukuru we jean claude gukunda ibijyanye n'ubugeni ndetse n'ubuvanganzo ngo ndetse igihe kinini yakimara agashushanyo akoresheje amarangi byitwa peyitingi mu ndimi z'amahanga uyu nawe ntiyari mu rwanda mu gihe se juvenali habyarimana yapfaga kuko yigaga mu gihugu cy'ubufaransa kimwe na mukuru we jean piyeri nawe rero kimwe n'abandi ari mu mubare waje kwakira nyina ku kibuga cy'indege ipari hari ku itariki ya cumi na gatatu z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane nyuma y'aho perezida habyarimana akoreye kudeta agahinduka perezida yabyaye abana babiri barimo jaride habyarimana wavutse tariki ya makumyabiri na gatanu z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo irindwi na gatanu uyu jaride habyarimana niwe mwana nyina agata kanze gabyarimana yakundaga kurusha abandi kuko haruretse ko uwo ari we wa mbere yabyaye ari umugore wa perezida yari n'abucura bwe mu bahungu yamukundaga bidasanzwe jaride habyarimana yahoraga afite uruhushya rwa nyina rwo gusanga uko bishatse nyamara abandi bana bagombaga kubanza kubaza nyina jaride yakundaga ibintu bijyanye na tekiniki ku buryo yagiye no kubyiga mu ishuri rya tekiniki rya efuteki tekiniki sikuru ryari hafi y'iwabi kanombe uyu kandi mu gihe cyo kubatizwa muri ibatisima umusenyeri vincenti yumva niwe wamubyaye uyu jaride iyo abyara imana ari kumwe na nyina mu gihe indege ya sefariko mirongo itanu yaraswaga ikamuhitana ndetse ngo rwose yasohokanye kamera afotora byose byari birimo biba ibi rero byatumye asa naho azi imbere y'abavandimwebe ndetse n'itangazamakuru riba ariwe rimenya yahunganye na nyina mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bageze mu bufaransa bisa naho ariwe wahindutse umuvugizi w'umuryango wa habyarimana ariko by'umwihariko akagaragaza ibyo nyina atekereza akenshi ku maradiyo ya bibisi n'ijwi rya amerika uyu jaride niwe uzumva avuga mu izina ry'umuryango we mu bana bose ba habyarimana uko ari umunani harimo n'uwari bucura bucurabwabo n'umwana w'umukobwa marie merisie habyarimana wavutse tariki ya cumi z'ukwezi kwa cumi na kumwe mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo irindwi n'icyenda uyu nguwo avuka yanavukanye ikibazo ku bihaha mu buryo bwihariye nk'umwana wa perezida byongeyeho muri afurika yo muri za mirongo irindwi wagenzuraga byose umwana we yahise ajyanwa igitaraganya ipari mu bufaransa ako kanya kugira ngo ajye kuvurizwayo ubwo wari mushikiwe asakaba n'umubikira wari ufite izina rya seligo de rive marie marisie byarangiye akizagaruka mu rwanda rero uyu marie yari akiri umwana muto cyane mu gihe se yapfaga mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane kuko yarafite imyaka cumi n'itanu gusa uyu rero yahoraga iruhande rwa nyina nka bucuranyine ndetse banavanye mu Rwanda bacana ibangi ndetse banavanye mu Rwanda bacana ibangi muri Central Africa Marie Minisi si kunda kugarukwaho uretse ko bamwe mu batanga buhamye bari mu rugo rwa habyara imana mu gihe yaramaze gupfa bavuga ko uyu mugiye nyene yavugaga ko abatutsi bose bagomba gupfa ngo uyu mwana w'umukobwa yavuze ko niba ariko bimeze n'ishoreke za nyira rumeze nazo proteze abatutsi kazi nazo zagombaga gupfa Abana ba Perezida Habyarimana aho bari hose hari ko bazi byinshi cyane mu mateka y'u Rwanda by'umwihariko ibikorwa bya politiki y'ababyeyi babo ndetse hari n'abandi batabura kugaragaza ko aba abana bazi neza ko nyina yagize uruhare mu kwica si ubabyara ngo ariko ntibashaka kuvuga ukuri kose ko ibyakozwe na nyina hari n'abatekereza ko aba abana bagomba gutinyuka bakavuga ukuri bakabwira ibyaberaga mu nyubako y'agatangaza ya perezida habyarimana yari i kanombe yacuriwemo imigambi ikarahaubutaka yasenye u rwanda ibyo ni ibitekerezo byabamwe rero natwe mu buryo bw'amakuru makeya haravuga ku bana ba perezida habyarimana twabashije gukusanya iyo ngiyo tubagejejeho rero turatekereza ko umukunzi wacu washatse kumenya byinshi ku bana ba perezida habyarimana n'aho baherereye ubu ngubu hari ibyo abamenyeho dusoza turashimira mu mwese mwadukurikiye hasigaye n'aho uba mu bindi biganiro byacu iki kiganiro mwakurikiye mwagiteguye na bizimana christia naho igihe wakibagejejeho nitwerike safari mwakoze cyane imana ibarinde ariko shaka uzahore uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakuze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. insinzi TV. isoko y'inkuru zicukunguye zica impuha.